Nakora iki ntafite umunwa wawe mwiza? Mu gihe uri kunkurura ukongera ukanyegeza inyuma. Fata umutwe wanjye uwuzengurutse, ntabwo ari iby'imikino, humura ntabwo ugwa hasi. Uri gutekereza iki mu bwonko bwawe? Ndabizi ko ndi nk'amayobera y'ibintu bitabaho, nanjye ubu numiwe cyane. Meze nk'uwakubiswe ariko naza kumera neza. Umutwe wanjye uri munsi y'amazi ariko ndi guhumeka neza. Uranshaka cyane kandi nanjye ndumva ntakibasha gutekereza neza. Kubera ibyo mfite byose bituma nkunda ibyo ufite byose. Nkunda uko uteye n'ibice byawe byose, nkunda n'ubusembwa bwawe bwose. Mpa byose byawe, nanjye ndaguha ibyanjye byose. Uri iherezo ryanjye kandi ukaba n'itangiriro ryanjye. Ndetse n'iyo natsinzwe mba numva natsinze. Kubera ko naguhaye ibyanjye byose, nawe umpa ibyawe byose. Mpora mbikubwira kenshi, n'igihe uri kurira mba mbona uri mwiza. Isi ntishaka kugushyira hasi, humura ndi hafi yawe ibihe byose. Uri ukugwa kwanjye, uri umurage wanjye, uri ikirangaza cyanjye, uri injyana yanjye. Sinashobora guhagarika kuririmba kuko biri kumvikanira mu mutwe wanjye. Umutwe wanjye uri munsi y'amazi ariko ndi guhumeka neza. Uranshaka cyane kandi nanjye numva ntakibasha gutekereza neza muri njye. Kubera ibyo mfite byose bituma nkunda ibyo ufite byose. Nkunda uko uteye n'ibice byawe byose n'ubusembwa bwawe bwose. Mpa byose ufite, nanjye ndaguha ibyanjye byose. Uri iherezo ryanjye n'itangiriro ryanjye. Ndetse n'iyo natsinzwe mba numva natsinzwe. Kubera ko ibyo ufite byose bituma nkunda ibyo mfite byose. Kubera ibyo mfite byose bituma nkunda ibyo ufite byose. Turi gukina amakarita twese tukagaragaza imitima. Byose tuzabyirengera nibwo byaba bigoye. Kubera ibyanjye byose bituma nkunda ibyawe byose. Nkunda uko uteye, nkunda n'ubusembwa bwawe bwose. Ibyawe byose, nanjye ndaguha ibyanjye byose. Uri iherezo ryanjye ukaba n'itangiriro ryanjye. N'iyo ntsinzwe mba numva ndi gutsinda. Kubera ko nkuhaye ibyanjye byose, nawe ukampa ibyawe byose. Nkuhaye ibyanjye byose, byose byanjye. Nawe ukampa ibyawe byose.